Nibyo pe, inzu muri iyi minsi zarazamutse, zazamuye ibiciro cyane, ariko uyu munsi nk'iyi mari nkuboneye ntabwo iba ikwiriye kugucika niba ukeneye kugura inzu. Yubatse mu kibanza cy'ubuso burenga 400, ifite ibyumba bine na toilette eshatu mo imbere mu nzu. Ni inzu iri kugurishwa ku giciro cya miliyoni 100, hano i Kanombe, hafi y'umuhanda wa kaburimbo, hano neza hafi yo ku Bademobe. Reka nyikwereke. Niba ukeneye kugura, wihute uze ugure. Izi ni imari ziboneka gakeya. Duhamagare tugeze kuri iyi nzu. Ariko iyi ni video ngufi irambuye, iri kuri YouTube channel yitwa Ruhima Real Estate. Reka dutemberane ino nzu. Ifite parikingi yajyamo imodoka enye z'amajipe ziparitse neza cyane. Aha ikahagiraho jardin nini yisanzuye nziza cyane, ikagira design nziza, amarangi makeya, design igaragara neza cyane. Iyi nzu kuri miliyoni 100 si imari koko. Ikagira salon nziza nk'iyi ngiyi nini, amarangi meza, gypsum hejuru, amatara meza, salon nziza cyane. Ifiteho n'umwanya w'igikoni cyiza cyo mu nzu. Aha mpagaze ni muri chambre principale nini nziza cyane. Uyu ni umwanya wa douche yo mu nzu, urabona ko ari douche nziza.